mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'2023 ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare National Institute of Statistics of Rwanda NISR cyamuritse ko twese hamwe abanyarwanda turi miliyoni 13,246,394 muri izi miliyoni zose urubyiruko ruri hagati y'imyaka 16 na 30 bangana na miliyoni 8,646,896 aribo 65.3% by'abanyarwanda bose. Ubwo ntangiye mvuga imibare n'iyindi urumva ari bisanzwe, ariko hangeze hari hariye uhaca akarongo n'ikaramu itukura biragufasha kumva neza inkuru ngiye kukubarira. Muri miliyoni 8,656,896 b'urubyiruko rw'u Rwanda ruri hagati y'imyaka 16 na 30 abagera kuri miliyoni 2,569,119 ni abashomeri, nta kazi bagira gatuma bafata ku ifaranga ku munsi cyangwa se ku kwezi nkanjye nawe. Ni ikibazo gikomeye nawe urabyumva. Uyu mubare munini gutya w'urubyiruko rw'u Rwanda rudafite akazi watangajwe mu ntangiro z'umwaka w'2022 mu gihe mu mpera z'umwaka w'2021 umuryango w'abarangije amashuri makuru na kaminuza barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi JARG bari bakoze ubushakashatsi ku kibazo cy'ubushomeri mu rubyiruko rwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, maze babona abasaga 32,000 barangije kaminuza n'amashuri makuru ndetse n'abacikirije amashuri bafite ikibazo cyo kutagira akazi. JARG ikimara kubona iki kibazo nk'uko isanzwe itekereza ibyafasha abanyamuryango bayo mu buryo burambye, yahise itangiza umushinga witwa YEP, Youth Economic Empowerment Project, wo gufasha urubyiruko ngo rubone akazi rugira amafaranga bityo rwiteze imbere runateze imbere igihugu. Ubushakashatsi bwakozwe n'abantu batandukanye mwerekana ko abacitse ku icumu barihiwe na farije bakarangiza kaminuza cyangwa amashuri yisumbuye hafi 70% nta kazi bafite. Ubushakashatsi jeje yakoze mu bashize ku icumu mu rubyiruko rwacitse ku icumu jeje yasanze hari abantu barenga 32,000 bashitse ku icumu bari muri iyo myaka y'urubyiruko. Abenshi muri bo ni abanyamuryango bajeje badafite akazi, badafite imibereho, umuntu yavuga ngo afite ibimutunga bihoraho. Ibyo rero bituma dufata inshingano zo kugira ngo nk'uko biri mu nshingano zacu kugira ngo turebe uburyo twafata amahirwe ari mu gihugu agenewe guteza imbere urubyiruko kugira ngo tuyabagezeho baba ari abanyamuryango bacu cyangwa se n'abandi babashe kwiga bagira ubumenyi babashe no gukora imishinga bashobora kwikorera ku giti cyabo baba ari ku giti cyabo cyangwa se ari bishyize hamwe ndetse tukabahuza n'ibigo by'imari kugira ngo aho bishoboka babe basaba inguzanyo bakore business biteze imbere. Umushinga YEP wa JARG wizwe unategurwa neza ku buryo urubyiruko ufasha ubaho ubumenyi buzabafasha gukora ku ifaranga umunsi ku wundi kandi igihe kirekire. Uwo mushinga rero ukubiye mu bice bitatu. Ni umushinga ufasha abantu guhanga cyangwa se gukora imishinga ibyara inyungu biciye mu mahugurwa. Ikindi cya kabiri ni ugufasha abanyamuryango bacu biganjemo urubyiruko birumvikana kuba babasha kubona ubumenyi, kubona internship cyangwa se icyo twita kwimenyereza umwuga kinyamwuga, babasha kubona experience cyangwa se ubunararibonye kenshi buba bubazwa cyangwa busabwa mu kazi. Ikindi cya gatatu ni ugufasha abantu kwiga imyuga y'igihe kigufi. Ni ya myuga ishobora kuguha akazi vuba, ni wa mwuga ushobora kwiga ukaba wabasha kuwushyira mu bikorwa ukawuhuza na business ukaba watangira gukora bitagutwaye igihe kinini. JARG uburyo bwayo ikoresha ni uburyo bukoreshwa igihe kirekire, uburyo bwizewe kandi noneho ni nabwo buryo abantu bose bifuza gukora imishinga badafite amafaranga bakeneye kugana banki, niyo nzira nziza yabageza kuri banki kubafasha ko babahugura noneho bakabahuza n'ibigo by'imari bitanga amafaranga. Numva rero uburyo JARG ikora, icya mbere iba yubatse icyizerane hagati y'abanyamuryango babo
noneho bakabahuza na bank ntago babigisha gusa ahubwo charge ijya kuvugana na bank igakora ubwo buvugizi ariko ikanafasha no mu gukurikirana so numva rero ubwo buryo charge ikoresha bwafasha n'urubyiruko mu gihugu hose Mu myaka igera kuri 3 uyu mushinga YEP maze ufasha urubyiruko rwarokotse genocide yakorewe abatutsi umaze kugera mu turere twa Gasabo Kicukiro na Nyarugenge two mu mujyi wa Kigali mu turere twa Kayonza Bugesera na Rwamagana two mu ntara y'Uburasirazuba umaze no kugera mu majyepfo mu turere twa Kamonyi Muhanga Nyanza na Huye Noneho ni munyemerere kamera za JRG nzerekeza aho bamwe mu rubyiruko rwafashijwe n'umushinga YEP bakorera maze badusangiza ibyishimo bafite muri yepurere twahabona ibintu byinshi twarahuguwe ndetse jarije ntago byarangiriye aho ngaho yaduhuje n'ikigo cy'imari Goshen Finance cyaduhaye amafaranga kandi jarije ntago aduteranye yadukurikiranye umunsi ku munsi muri business ntago ari baduhaye amafaranga ngo baduhugure birangirire aho ngaho ahubwo aradukurikiranye umunsi ku munsi kuko n'amafaranga twagombaga kwishyura bakaza bakare na business aho umuntu ajye kusitara bakamugira inama ncuruza imyenda y'abagabo rero buri kintu cyose kiba gifite kiba kigize ariko urugero nago nko ku nkweto inkweto 35 kandi ubwo ngo niba mfite inkweto zirenga 40 kandi mfite inkweto 35 urumva na amafaranga arimo kandi sizo zonyine urabona harimo amapantaro ipantaro igura 15 kuzamura rero niba harimo ipantaro zirenga 150 urumva ko Bakiri ya beza hano hari ubugari bwiza bwa buhanda wahasanga n'amavuta meza y'amamesa tunabafite ubunyarwa bwiza buseye n'ubudaseye ndetse n'ibishyimbo ni ku giciro cyiza ni karibu ni karibu mbere yuko ntangira gukora ahangana nari ndi mu rugo nta kazi nari mfite tugirirwa amahirwe no guhamagwa na jayirije ngo aduhe amahugurwa yo kuba rwiyemezamirimo mwiza nayagiyemo ndayakurikirana uko umuntu yakora umushinga uko yawukurikirana uko yakora ibintu bye bikaba byiza ndabyiga mbyiga mbikunze nyuma yaho ngaho baduhe amafaranga y'inguzanyo ubu ndacuruza mbasha kugura icyo nkeneye cyose ntabwo nshobora guhangayika ngo umugabo wanjye nta kazi afite oya mbasha gukora inshingano nk'izo yakoraga nkishyura minerivare y'umwana sinibwo ngo utareba ibyiza natangiye mpabwa academic internship biza kuvaho mpabwa bamfasha guhabwa professional internship ngera naho mpabwa kuba umuvolontiye kwa gushaka no gushaka amakuru ngera naho mbona amahirwe yo guhabwa kwa kazi ko nari na applyinze ngera aho ngaho mba shortlisted mu kuba shortlisted ngera ku kizamini kwa gushaka information gukora research za buri gihe ku kigo ngera amahirwe ntsinda ikizamini umushinga wa JEJ ukora muri JEJ muri programme ya social economy witwa YEP wafashe kwiteza imbere kwiteza imbere muri uko gushaka akazi muri uko kwiyungura ubumenyi binyuze muri training wamesheje kunguka ubumenyi bwinshi ndetse no kuba ku isoko ry'umurimo naho narabashije kwakura akazi JEJ twigishe kwihangira imirimo maze kutwigisha kwihangira imirimo numva mu bwonko bwanjye arafungutse batubwira indi nkuru nziza muba bari bamaze kwigisha kwihangira imirimo batubwiye inkuru nziza yuko jarije ishaka kuduhuza n'ibigo by'imari kugira ngo tubashe gufata amafaranga y'inguzanyo kugira ngo tubashe kwiteza imbere mu by'ukuri natangiye mfite imifuka mikeya ariko ubu ngubu tuvugana n'imodoka nini nayo mbasha kuba nayizana nkaza nkapakurura nta kibazo nanjye aho ngeze ahangaha no mu byo nkora byose ndi umuntu wumva naratinyutse ku buryo icyiciro ndimo ubu ngubu nifuza kuzagera mu kindi cyiciro cyisumbuyeho kubera ubumenyi nahawe na JEJ ko duteraniye hano turi itsinda ineza ryashinzwe biturutse ku mushinga mugari JEJ
ifitiye abanyamuryango bayo abenshi na badafite imirimo ihoraho izwi uko abenshi muri twebwe nta mirimo twari dufite yewe no gutinyuka kujya gushaka naho wakura igishoro kugira ngo ukore byari bigoye ariko babanye baturemamo icyizere binyuze mu mushinga Youth Employment twese ko twari twahuguwe twarahuguwe imishinga yose turayipresenta hagira bamwe baza gufashwa mu guteza imbere iyo mishinga nibyo byabaye ngombwa ko dukora itsinda kugira ngo ibikorwa byacu bizajya bikorerwa hamwe iryo tsinda turebe izina twari haryibuze rifite icyerekezo kandi rifite n'intego itsinda turyita ineza ubu dufite igikorwa duhuriyeho kweze nk'umushinga cyitwa ineza soup niyo twatangije ariko noneho twege tubona nk'abantu bahuguriye hamwe ko tuzi ko inyungu akenshi iva mu itsinda amaboko ari hamwe ariyo agira umumaro kuko akenshi agiye ugenda wenyine ugasangura hombye ariko iyo uri mu itsinda tubiganaho twese tuvuga tugiye mu itsinda ryo byadufasha kushwe kugurese yakora ku giti cye baratuga tuvuga tererwe twicare hamwe arabonye inguzanyo n'abatayibonye dufashanye kuzamurana ko dutangira umushinga wari umwe wese wo kuba twakiteza imbere ariko byibuze buri wese ashobore gutera imbere agendeye kuri mugenzi we ariho havamo abafashe amafaranga y'inguzanyo bizigama menshi kurusha abandi batayafashe turizigama no bya wundi twiganye kuri menshi kubarusha akaba yo tufata wundi utarafashe inguzanyo ya banki akafata muri mu kimina cyacu amafaranga dukoteza tukayamuguriza n'akajya gukora imishinga nk'ubu dufite abacuruza kubera twebwe batagendeye ku mafaranga ya banki natsemwe amafaranga 100,000 ayo mafaranga ndayatangiza ariko nari mfite ibindi 100,000 nyongeraho ndatangira ndakora nkodeshamo inzu nibwo nari ntangiye nibwo nari mfunze gutangira gukora nahise nshingamo akantu kameze nka resitora mfite umukozi umwe mpemba 70,000 mbega ku kwezi mpemba abakozi 130,000 ikindi kintu nakunze ntago ari ukwizigama n'ibyo bikorwa bindi twumvishe gusa tureme ubucuti hagati yacu kandi ubucuti bwabaye ubucuti hagati yacu bizarenga no kuba itsinda twitwe n'abavandimwe ndetse binarengeho niba tugiye kuba kampani dukorane twese twiyumvanamo kuko iriya sabune yo tuyikoze ubu nta hantu dufite wenda tuyigemura bigaragara ariko turayigurisha dushaka amasoko twegereye mu bakire tukajyana y'abafite amamodoka abafite amakaro amatoilette yo mu nzu tujyana yari amasabune ni ukuvuga ngo iyo twicaye hano bashaka kuvuga ati akabido mu itsinda twemeje ko kagura 2,500 mu by'ukuri njyayo nkashyiriye umukire nshaka kukagurisha 4 cyangwa 3,500 iyo nyungu irenga rero kuri ya 2,500 ibari ya ngabire ayo mafaranga yo ngurishije ubudo 5 cyangwa 10 mba mbasha kwishyurira inzu kwigurira umwenda mwiza guhahira umwana wanjye ni ukuvuga ngo rino tsinda ryatugiriye umumaro kandi ufatika hari benshi wenda twabaga mu bindi bitandukanye ariko tumaje kugera aha twiteje imbere ubu iyo bamamagaye bakambwira ngo ngwino mu itsindi neza dufite abashyitsi nk'aba nkaba mfirinze confidence always ntafite isoni nta bwoba naki numva ntewe ishema na rino tsinda murakoze ibi byishimo ubu bushobozi bafite ndetse no kwigirira icyizere cy'ubukire bihura neza neza n'ibyo abafatanyabikorwa baje yaje muri uyu mushinga wa YEP bifuza kuri uyu mushinga wa YEP twakoranye na GLG kubera impamvu twagiye tubona mu wundi mushinga twakoranaga na ARG aho urubyiruko rwagaragaragaho ibibazo byinshi bijyanye ni imitekerereze cyangwa se icyo mu cyongereza twakwita mental well-being ababafashaga urwo rubyiruko baza gusanga akenshi bituruka ku mpamvu z'uko benshi nta kazi babaga bafite bigatuma rero imitekerereze yabo itagenda neza kubura akazi kubura ikintu bakora aho bakora amafaranga yo kubafasha mu mibereho rero twaje gukorana nabo kuri uyu mushinga kugira ngo dufashe urubyiruko kwihangira imirimo umushinga YEP
umaze guhindura ubuzima bw'urubyiruko rwinshi rwarokotse genocide yakorewe abatutsi rutari rufite akazi. Ibi ni byo kwishimira. Gusa urugendo ni rurerure kubera ko mu rubyiruko rugera ku 32,000 ruhanze amaso uyu mushinga wa YEP hamaze gufashwa 3,200 bangana n'10% gusa. Yaba JRG baba n'abafatanyabikorwa bayo kugeza aka kanya barasanga igisubizo cyihutirwa ari uko hakwiyongera abafatanyabikorwa bityo n'abatarabona ubufasha bakagerwaho. Ikigaragara nuko aho hose turi kujya no kugerageza kugira ngo amahirwe tuyahe benshi ko kuba dukorera ahantu hamwe, ariko abakeneye ubufasha ni benshi. Amikoro aracyari makeya kuko programme zacu urebye nta nubwo turagera ku 10% by'abo bantu twavuze badafite akazi. Amikoro ni makeya nyine kuko abafatanya n'uko dufite ntabwo turagera ku rwego twavuga ngo twageze ku bantu benshi. Abo tugeraho barakabaka hafi 3,000 ariko nabo kuvuga ngo uyu nguyu umuvanye aha mugereje ahangaha ni inzira ndende. Hari bakeya tubona ko rwose modo yacu cyangwa se uburyo dukoresha bukora nabo bagaragara mu buhamya bwagiye bugaragara, abo ngabo ni bake. Niyo mpamvu twifuza ko abafatanyabikorwa bacu bakwiyongera kugira ngo dushyire imbaraga zisumbuyeho mu byo dutanga, ari ukubahugura, ari ukubahuza n'ibigo by'imari ndetse no kubakurikirana umunsi ku wundi. Nibyo koko abandi bafatanyabikorwa barakenewe, ariko n'uru rubyiruko rumaze gufashwa nirukomeza gutera imbere rukagwiza amafaranga nabo bazavamo abafatanyabikorwa beza. Kugira ngo rero bazagere ku rwego rwiza rwo gufasha abandi, bakeneye inama z'abakuru zibaherekeza ngo imishinga yabo itazasubira inyuma bagahomba. Ikintu nabwira abagenewe ibikorwa b'iyi programme ya YEP bamaze kwinjiramo bagize ibyo bakora ndetse bigaragara ko uyu munsi bafite icyizere cyo gutera imbere, nuko bakomerezaho bagafunguka mu mutwe bakitegereza bagashaka amakuru ahantu hose amahirwe yo gukora ukiteza imbere arashoboka, bagakomeza gukorana neza n'ibigo by'imari bishura ku gihe kugira ngo bubake icyizere hagati ya business zabo n'ibigo by'imari. Ku bigo by'imari nibyo bifite amafaranga n'uburyo bwo kubafasha kwagura ibikorwa byabo. JRG turashima cyane abafatanyabikorwa bacu muri rusange by'umwihariko abafatanyabikorwa b'umushinga YEP. Natangira kuri Survivors Fund, dushimira cyane kuko ariyo yafashe iya mbere mu kubaka iyi programme. Nashimira cyane umujyi wa Kigali udufasha mu gufasha abanyamuryango bacu bakeneye akazi guhura nabo baha akazi. Nashimira cyane Harambe Youth Employment Accelerator, nabo baradufasha cyane mu kwigisha skills abantu bacu, akaba na Dot Rwanda n'abandi bose dufatanya muri gahunda zitandukanye, ari bo babasha kurema wa muntu tubona ufite ubushobozi kuba yakwiteza imbere. Ubushomeri mu Rwanda muri rusange buri ku gipimo cya 17.2%, ariko reka mve muri rusange njye ku cyiciro ku kindi. Nibwo mwumva neza iyi nkuru maze umwanya mbabwira. Ubushomeri mu bagore buri kuri 19.2%. Ubushomeri mu bagabo buri kuri 15.5%. Hanyuma rero bikaba hejuru cyane mu rubyiruko rufite imyaka hagati ya 16 na 33 y'amavuko, kuko buri kuri 20.4%. Nkivuga iyi 20.4% mu rubyiruko urahita wumva na bya 32% by'urubyiruko rwarokotse genocide yakorewe abatutsi. Uretse ibibazo by'ibura ry'akazi basangiye n'abandi, hiyongeraho n'ingaruka za genocide yakorewe abatutsi basanzwe bahanganye nazo. Nibyo koko ingaruka za genocide yakorewe abatutsi zirababaza kandi zimara imyaka myinshi zitsikamira uwayirokotse, kandi birushaho kuba bibi cyane iyo hiyongereyeho no kutagira akazi ngo abone amafaranga amufasha mu buzima bwa buri munsi. Biraryana cyane ndetse n'imwe mu nzira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe byinjiriramo, ugasanga bihejeje hasi urubyiruko rusaga 32% rwarokotse genocide yakorewe abatutsi rubayeho mu bushomeri. Rero iki ni igihe cyiza ngo tubafashe bahanga imirimo, bakore ku mafaranga, batere imbere, banateze imbere igihugu cyacu twese abanyarwanda.